Uyu munsi twasuye Ivry ahantu arimo arakora repetition ni mu minsi ya nyuma arimo aritegura album launch Ivry bimeze bite? Ewa na mahoro kabisa. Repetition urazigerere. Zigeze kure. Zigeze kure kabisa. Uyu munsi banza zari zoroheje kubera ko nabonye ntago ari band yose mwakoranye byagenze bite? Ni strategy kugira ngo urabone abantu babo baba nta mwanya bafite rimwe na rimwe abandi bahanzi n'abacuranzi n'iki byose bakabikombina. Ariko nafashe bande turepeta ukwayo twabanje turepeta twese turi kumwe mfata bande turepeta ukwayo mfata n'abamajwi nabo turepeta ukwabo ubwo urumva rero tuzongera duhure ubwo bizaba ari byiza nta muntu urabona hari igihe haba harimo umuntu utabyumva neza kandi utabizi ko atabyumva neza icyo gihe rero iyo muri mwenyine ubasha kubishyira ku murongo byose. Urimo urarepetana na bande ya Symphony. Symphony ni abanyeshuri mwiganye ni promotion yawe by the way nabo mwiganye mu ishuri rimwe abisobanuye iki? Ntabwo twiganye mu ishuri rimwe kubera ko njye narindi imbere yabo. Narindi imbere yabo ariko nubundi twatumeze nk'aho turi impanga twatumeze nk'aho twigana kubera ko n'ubundi gahunda zanjye zose zabaga ari Symphony. Urabizi ko njye ntabwo nigeze mba muri Sebeya narindi muri Symphony urumva ko rero abo ngabo turahasiranye bikomeye. Ni indirimbo yandikiwe ku ishuri iri mu zawe zahita izajya mu zandikiwe ku ishuri nuragiye ni uko nyambira batazi uzavuye ku ishuri bose barazi ahubwo ninaremewe wowe nayo yandikiwe ku ishuri. Ni ugusubiramo ibya kera ni ibintu muziranyeho. Album launch imyiteguro igeze hepfo kubigeza kuri ibijyanye na don't fait me techniquement ibintu ni sawa kuri njyewe ubu na ya tape deja yagezemo ya ubu niwe wa mbere ubimenye ko yagiye bikomeye bakaguha icyaho n'ikize oya nta kizere ntabwo ibyo by'ikizere byararangiye utazuye muri business umuntu aba ameze neza. Airtel yamaze kugeramo si wowe muterankunga wa mbere ugezemo nyuma ya Sensitive ni wowe muterankunga wa mbere ugezemo n'abantu tuba tukiri kuganira ariko Airtel deja ya confirmye ubu na poste yayo nubwo mbere ugiye kuronshinga album nubwo mbere ugiye gukora igitaramo kinini nka Ivry ntabwo bufite ntabwo mfite kubera ko icyo ngiye gukora ni ukuririmba ntawe ntumye kujya kuvuga ntawe ntumye kujya gukora ibindi ni ukuririmba ibyo ni ibintu nabikoze mbere yuko njya ku ishuri ndabikomeza nyuma yaho ndabikomeza ubwo ntabwo bishoboka kandi nta n'umuntu mushyashya turi kumwe ni ba bandi twari turi kumwe nta kibazo kabisa gihari. Line up y'abahanzi muzafatanya King James harimo Bruce Melody harimo Cyusa harimo n'abandi benshi ntawe harimo abandi umuntu nabonye Sushomola na Quinja ni lisite nini kuki ari bariya wahisemo nta muraperi nabonyemo hari n'abandi benshi b'abahanga ariko nabo utahise yagombaga urumva ni ibintu by'urukundo uko byagenda kose ni nera urukundo rugomba kuririmba imbere nagombaga kuba narakoranye na Dani ariko Dani yari ku ishuri urumva ntabwo byari koroha ku buryo dukominikana nyine byoroshye ariko nyine nyuma yaje kubohoka ariko abohoka twaramaze gushyira hanze ibintu ariko bazaba hari urumva nyine ubundi niwe wari uri kuri intoza yo hejuru ku buryo yaba ari bakora nawe n'ubundi akora indirimbo z'urukundo bazaba hari line up turagikemuye. Hari abandi bibajije bati Ivry nibwo yari arimo arafatisha nibwo yari atangiye gufatisha none ahise akora album ese ntabwo yihuse kubwo usanga abavuga ko wihuse baba babeshye ubundi umuntu witwa Warren ni umuntu ufite inararibonye ku isi ni Warren Buffett ni we wavuze ngo iyo umuntu adakunda igihe kimwongeza igihe rero umuntu yivuze niba adakunda igihe kizamwongeza igihe kubera ko njyewe nkunda igihe mba numva ngomba gukora ibintu byanjye byose ku gihe kandi nkihuta tugomba kuba inshuti n'igihe kugira ngo ibintu byose bigende neza ntabwo nihuse rero nicyo gihe hari siripurize byanze bikunze
ni kuri Saint Valentin of course ne uno munsi wabakundanye uzakoraho igitaramo nakahegashya nakahe kantu biki abantu bubavumbije wenda bazakabone ko babwiye imini gitangaza ko ubwo nawe umuntu naza nakugira surprise aza kubwire ambwira ukantungura uburyo yinkoreramo reka menga wa muntu avuze kuri radio kuri televiziyo ati reka mbabwire akantu kibanga atavuga ikintu yakoze yageze ibanga kuri televiziyo bon nyine surprise ni surprise gusa igihari nuko ibintu biroganize ku rwego ruri hejuru ubu ngubu nta kintu mbona gisigaye cyantinze na gito ubu ngubu ubu ndi kugira ngo gusa nange ntibagirwa ngume muri mode ya konseri ariko yabonye ko practice twakoze ziroroshye cyane ni ukugira ngo umuntu agume muri mode ya konseri akomeze agenere reba hari akantu gato gato naho ibindi byose biri kuri gahunda nta na kimwe kitari kuri gahunda nyuma yuko utangaje ko ufite umukunzi ni nabwo watangiye gutekereza ibintu by'ibitaramo ibintu bikuze nk'ibi ngibi by'igitaramo ubundi mbere wasoraga indirimbo umukunzi yagize role nini mu bitekerezo bikuze bikakaye wahereye karubuvuga nuko njye nawe tumuziranye kandi last time wigeze no kumbwira ko n'umwe mu bantu batumye utekereza n'igitaramo by the way byo hari umuntu za rana rimwe n'irimo abantu umuntu yihagararaho cyangwa se akagerageza gukora akagera hacika intege n'ibikere ko nyine ariko iyo hari umuntu mubana mu buzima hafi ya bwose bigufasha kugukangura nyine bimeze nk'umuntu wagize inshingano icyo gihe rero ishobora gukanguka kuko udakangutse nyine bagukangura bo nyine rumva ko wenda ntabwo ari we watumye byose bibaho ari kuko Saint Valentin njye nta Saint Valentin nigeze igenda ngo nishime kuko nabaga numva nyine incitse nabaga numva incitse sinasingo nabaga numva nakagumye kuba mfite igitaramo nanjye byibura niyo umuntu byibura ntumiraga kuri Saint Valentin numvaga nyine ampesheje agaciro uwo munsi mu by'ubwa byo narawukundaga kuko uhuye na content yanjye kandi ukaba urimo akazi numva byari byinshi cyane byari byagomba gutuma uwo munsi ngira ikintu gukoraho none uyu munsi bihuriranye no ko ufite umukunzi ni nayo Saint Valentin ya mbere ahari mugiye guserebretinga buri hamwe biraza kuba bisobanuye ntabwo ari iya mbere nishize n'uburyo byari bihari ok nubwo ni iya mbere tubimenye bimenyekanye byaramenyekanye ni igitaramo ni iya kabiri by the way ni iya kabiri kuri mwe ariko ni iya mbere kuri twebwe biraza kuba ari ibintu byoroshye muri sale gusa turaba duhari kandi biraba ari byiza kubera ko nyine nanjye ndaba ndi kuvuga ibintu wa mugani ntari nk'icyapa icyapa niyo kibwira umuntu ngo genda hariya kandi ntikihagere urumva nanjye ndaba meze neza uza umerewe neza wicaye imbere hari umwanya uhaguruka umwanya wawe ugasigara urinze zameze neza cyane murabyibaza kuko abaza bari muri sale bose icya mbere cyo n'abanjye tugira n'ibindi bitekereza n'abanjye ni inshuti zanjye n'abafana n'abavandimwe ni ukuvuga ngo ni abantu bambaye hafi noneho ikintu cyanshimishije cya mbere kirenze ibindi bintu byose urabona hari abanyamakuru twamenyanye kera mbere y'uko njya kumenya mbere y'ibindi bintu byose ku gihe cya konseri yanjye turacyari kumwe ubundi abantu usanga bafite utubazo byarageze kuruta bamwe barabuze ariko ngiwe turacyari kumwe ni ukuvuga ngo n'icyo kintu nabo bazakenjoyinga ibyo bintu byaranshimishije cyane nawe urimo urabizi ko ahantu tuba twaravuye ni kure cyane urumva niyo mpamvu mvuga ko ari igihe kubera ko tuzenjoyinga turi benshi ntabwo ari ejo bundi Alisudi yarapostinze ndavuga ni kose kandi sida tuzanye kera ewana kabisa ariko nyine nawe ari proud y'icyo kintu ameze nk'uhari kandi ufite ni benshi ba Ernesto nubwo batari hano ariko bameze nk'abaranga mba mbona bari kujuwa rore nk'abantu bahari abari hano baba bari kujuwa rore nk'abantu nyine ni timu ku buryo nyine naje gusanga nta kindi gipimo nari mfite cyo kumenya abantu turi kumwe nyine abantu bamba hafi abantu dukorana ariko nyine yaje birangira byose wale umukunzi arimo arajuwa role kimwe iki gitaramo ingana gute eee ari ku ruhande nka mutima w'urugo arimo arabireba azakubitamo agakanzu
arimo arakora ariko nakazaga kubitamo byose gusa Aisha arimo arakora arahagera ugasanga nawe no ku matike ari kureba uko bimeze arahagera ugasanga muri praxis kabara azanye amazi azanye iki nyine ni saho kore igitaramo mufite ni saho komeye igikoro risingo nabaza kwanze ko nimeze byari ko bikaza nasinzi gusa nyine ibintu ni byiza cyane tukubwiye ngo kubigagarira amaso byiza bisaba kadutegereza bine kuwa gatano utahanaga ari kera ni kuwa gatano ejo bundi bade navuga utaha bagatekereza undi ni tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 2022 hasigaye iminsi mike 2-3-5-6 kikaba ku ntoki wa mbere uburimura narangira ubu ni 5 by the way ni mike cyane hasigaye mike so ivri gira ubutumwa ugenera abakunzi b'umuziki by'umwihari kubasaba kuzitabira then unabibutsaho ku gitaramo kizamba kimezaho kizabera noneho nibyo mpora mbabwira niyo mpamvu concert yitwa Love You More bo barankunze mbere iki buryo indirimbo ntago yapfa kugenda gutyo ku bikunda bisaba ko ari abandi bantu baposhinga ejo ndi kugenda hari umupolisi waduhagaritse ndi kugenda arangije ahita ambwira ngo ntago postinze ngo mbikwereka ahita binyereka ako kanya nyine ahita anyereka ukuntu yampostinze nyine numva ndishimye urumva uwo nguwo nawe ibi nawe yankoreye wari birebire cyane hari abantu benshi rero bankoreye ibintu ntago nigeze mbasaba bo bafite ukuntu kuko ari abo ntagezeho kandi babikoze kuri njyewe rero mbere na mbere ndabashimira kandi nanjye ndabakunda ibindi rero ntago mbagora buri wese nakurya afite ku mutima kuko nzi ko ari icyiza tu itariki 14 ntitwabivuze ariko ni hehe aho ari kuwa gatanu iyo uvuze 14 umunagirango iyo uvuze 14 umunagirango ni kera ari kuwa gatanu ni Camp Kigali kuhagera ni saa 12 nibwo ushobora igomba kuba itangiye ariko guhera midi guhera saa 6 azaba hariya hafunguye abashaka kuzabanza kwifotoza harya asanga dekorasiyo ihari imeze neza ku buryo bakifotorezaho bizaba ari nyine biremewe ijana ku ijana icyo kurya n'icyo kunywa kirahari nyine cya kintu umukunzi wawe ubona akugomba kugira ngo yishime byose birahari kandi bimeze neza ibintu byose cyane amatike ubu ngubu ntayari ku isoko amatike yageze hanze ubu ngubu ari kuri chic niho hari tike ariko ubu ngubu ku Airtel yajemo urumva kandi ifite ama services meza ifite ahantu heza ho kuba umuntu yabikorera ubu ngubu turi gutekereza ko uyu munsi cyangwa ejo ahantu hose hari Airtel uzajya ugenda usanga amatike ivuri wakoze cyane mwakoze nawe kandi cyane n'abantu bari kumfasha kugira ngo konseri igende neza sawa.